Ikaze bavandimwe bo menya City TV. Turi kumwe mu kiganiro, turi kumwe mu isomo tugiye kwigira hamwe. Ushobora kuba ufite nka browser yawe wafunguyeho amatabu menshi, akaza kugira kwitandukanya cyangwa ukaba wafunguye za browser imwe ariko ikagira ama ukayifungura inshuro nyinshi, ugashaka kubiteranya bikajya kuri browser imwe kugira ngo ubashe kubikontrola neza ku matabu hejuru. Ese ni gute window ya browser wayihindura ukayishyira muri tab? Reka turebe urugero. Hano tufunguye browser yacu, dufite ama browser yacu yitwa ko Chrome, yafunguze mu buryo butatu. Hano hari amatabu menshi hano hejuru, murabona hariho amatabu menshi atandukanye. Tubonye dufungura indi browser yacu ya kabiri, ngiyi hano hirya, urabona ko ni ebyiri. Tufungura n'indi ya gatatu, hano hirya murabona ko hari indi. Iyi ngiyi ni tab, ni browser nuza window ya gatatu. Ese ni gute ibi bintu byose uko ari bitatu nabiteranya bikajya muri browser umwe? Imwe, urugero tushaka ko bijya muri iyo hejuru, iyi ngiyi ikaba ariyo ibiheka byose bikaza hano hirya hejuru, hariya byose bikongera hariya. Ni gute kwayongeraho? Reka tubirebe. Funga yenda zimwe muri ziriya kugira ngo tutaza kudujije tukayoga ibyo twari turimo. Tuzifunge tuze kureba ibyo twari dufite. Hano hasi hasigaye ebyiri, kandi ndashaka ko hasigara iyi imwe, kanjye nkirika ko nkabasanga ni imwe yonyine ihari. Izi zindi ni gute nazongera? Nzayikirikaho gutya. Niyi ndangiza nze hano hejuru kuri iri zina ry'iyi tabu nafunguye, ndabisaho agatabu ni kano. Ahibu window yanjye ya browser ngiye kongera kugira akatabu, ndayiteruranye draginge nyiterekemo hejuru leta igenda yicomeka mu zindi. None handi hasi hasigaye zisigamye, urabona ko nari mfite eshatu, none hasigaye zingahe? Ebyiri. Ubwo yahise yongeraho ngiyi, yahise yicomekaho imwe twari turiho ngiyi. Ubu ni uburyo kugira ngo ubashe kuzikontorera hamwe, atari ngombwa kukwika ngo minimize imwe indi izamuke. Ni gute nanone iyi yindi isigaye nayizamura? Iyi ngiyi ni gute nayizamura? Nkayishyiraho nayo nzayifata nkirikano, nindangiza nterure draginge endi nyicume kara hejuru nayo yongeremo. Uhita ubona ko nsigaranye imwe, noneho zitakiri nyinshi, ntabwo zikira ama browser menshi. Ni browser imwe ahubwo iriho amatabu menshi ari hamwe. Ubu ni bwo buryo wabikoramo, uziteranya zikajya kuri window imwe, cyangwa ukazigabagabanyamo nanone mo ama window menshi. Nk'iyi nshatse kuyitandukanya n'isi zari ziriho, nayidraginga nkayikurura nkayikuramo, nkahita nyimeze nk'uwiciyeho. Urabona ko nsa n'uwiciyeho igihe ukwayo, mu gihe izindi zo zigikomeje hejuru. Ndashaka kongera n'iyi nayicaho nkayikurura gutya, nkayibusanya ikajya hano. Urumva ko urabona ko hano mfite inyingire eshatu, kandi nayo mfite imwe. Ngizi aya ni ukuvuga ngo tabu ushobora kuba window browser, cyangwa nkongera nkafata indi yari window browser nkayigira tabu nyomekaho, ninzomekeranya ahandi hejuru nterekamo gusa. Ubwo ni bwo buryo bwo gufata amatabu agahinduka window, cyangwa windows igahinduka amatabu kuri browser, mu gihe ushaka ko bitaza kugora ubisomera bitandukanye. Ni ubwo buryo twarimo turebamo rero uko browser amatabu ayahinduramo windows, n'ama windows ukahinduramo amatabu. Murakoze, murakarama, mukomeze mukore share, subscribe kuri channel yacu wita Umenya City TV. Mwari kumwe na Francis, ciao.